warwitangira itama umva ko ibintu byarangiye umva ko inzira zashize umva ko ugiye kumwara umva ko ugiye gukorwa n'isoni sano wikabakaba gusa wibuke ko hari igihe wabarigeze uyibona wibuke ko wayibonye mu mvura wibuke ko wayibonye imiryango yagutaye wayibonye wabuze kugira wayibonye wabuze kumva wayibonye isi yakubanye nto wayibonye wihebye yarabuze mu njye ubwanjye nzi ku mucunguzi wanjye kandi amaherezo azahagara ku isi mu kirundi barwa mu nzi ku muhozi umporera ariho uzaduhorera reka amabwire hari igihe umuntu arenganywa akaba umuhora ariko dufite imana yobu yarabuze mu nzi ku mucunguzi wanjye ari nubwo mutamureba mushitani ntumubona mubiri ntumubona ibimwanye n'ibimu ariko ndamwumva arahari ntabwo apfa ntasaza ntananirwa ntaruha ntagihanana ngo hararuke nzi ku mucunguzi wanjye kandi amaherezo azahagarara ku isi aravuga ngo ururwanye nirumara kubora nzareba imana yanjye mfite undi mubiri udashobora kuba imana ishimwe Mana tuje imbere yawe tuje kuvuga imirimo yawe ukora inshuti zawe gusenga rwa abari ku migabane itandukanye birashoboka kubabaye birashoboka ko ufite intambara birashoboka ko ufite amaganya birashoboka ko umaze iminsi ufite ubaho udasanzwe ariko umuriro utaravuze ngo hari udibira bino mwana washoboka bino mwana kuko uzahozwa ibyo byose hari amarira turira abantu bakayabona hari amarira turira abantu ntibayabone hari ayo warira mu gitanda hari umubabaro w'umutima ntabwo tuzi impamvu y'indirimbo ariko humura hari umunsi uzahozwa ibyo byose bikuri imbere bikugoye ndagira ngo urarike mugenzi wawe umubwire ngo jya kuri gusengarwa ukurikire ijambo ry'Imana ugezwaho na Evangeliste Vedaste Imana ishimwe ngo hari kaze na karibu kandi abashimire mwese abadukurikira ndumva afashe amen amen uganide mwami Yesu unganiriza unganiriza imigambi ibananiwe nibananiwe utingwino mwana wanjye asigaye umwanya muto kuza ibyo byose ugeze wanjye birashoboka ko ufite ishimwe umutima wawe birashoboka ko ufite nze n'icyifuzo ndazi birashoboka ko ari n'inama wakungura hano kuri gusenga rwa uje munsi yo video uri kureba wabura unanatse comment ushiro comment ndagira ngo dusenge imana tw'ijambo ry'Imana mana mw'izina rya Yesu Kristo wa Nazareti uri mana y'ububasha uri mana ikomeye uri mana ituyahera uri mana yo kwizerwa uri mana yo kwiringirwa utuyahera uri umunyembaraga ushobora byose uri Kristo uri umucunguzi wacu urerekera kose n'iryo zina ryawe ntabwo uhinduka abantu barahinduka iminsi irahinduka ariko witima endefara uko wari uri kera ni kuri witwa Imana ishobora byose tuguhaye ikaze mu ijambo mwami tuguhaye ikaze umuntu wese uzaryumva abari muri iki gihugu abari hanze iki gihugu turasenga buri muntu wese azahemurwa n'iri jambo imbaraga z'umusaraba ziza buri muntu wese urakoze kuri kumwe natwe mu izina rya Kristo Nazareti amen dushimiye abadukurikiye dushimiye Jerry kuraga kw'ibyuma dushimiye Producer Rubati nawe turagushimiye Imana ibaho umugisha hanyuma muri kwikora neza kari umukozi w'Imana amen Yesu agumugisha asante sana nishimiye cyane bene data badukurikiye mu gusenga rwa ndashimira Imana kandi by'umwihariko kuko imbaye akakanya kugira ngo tugane ijambo ry'Imana nkuko rero abivuze nitwa Vedaste ndakimana nifuje rero kudusoma ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Yobu igice ni cya mbere turasoma ku murongo wa 20 no 21 igitabo cya Yobu igice cya mbere ku murongo waho wa 20 no 21 hanyuma dukore mu cyifuzo dusenge haravuze ngo maze Yobu aherako arahaguruka ashishimura umwitero we ari imyoza yikubita hasi arasenga ati navuye mu nda ya mama nambaye ubusa zasubira mu nda y'isi ari ntacyo nambaye Uwiteka niwe wabimpaye kandi Uwiteka niwe ubitwaye izina ry'Uwiteka nirishimwe amen bakunzi bene data nshuti z'Imana abari kure n'abari hafi nifuje ko dusangirira ijambo ry'Imana nkuko turisomye ariko rifite insanganyamatsiko ivuga ngo umwifato w'umukristo mu bihe bikomeye ariko mu kuvuga amen umwifato w'umukristo mu bihe bikomeye ariko mu kuvuga birashoboka ko ushobora kuvuga ngo ese kuki atavuze mu bikorwa cyambere no kuvuga uko baravuga ngo agase akuzuye ku mutima gasesekara ku munwa umuntu ashobora kuvuga ibyo bitari muri we keretse rimwe na rimwe ariko akenshi ndagira ngo tuganire ku mwifato w'umukristo mu bihe bikomeye ariko mu kuvuga kwatura amen amen uyu niyo ntabwo tujya mu mateka ye cyane ariko murabizi yahuye n'ibibazo bikomeye nashaka kubabwira amagambo ane umukristo akwiye kuvuga satana agapfa Imana ishimwe nubwo atapfa ariko agahwera akakubura haleluya umwifato w'umukristo mu bihe bikomeye ariko mu kuvuga watawe warenganye wababaye wababajwe wabuze pfo na ruguru ariko muri yo hakabamo inkingi ivuga ngo navuye mu nda ya mama nambaye ubusa ariko nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye Uwiteka niwe wabimpaye kandi niwe ubitwaye izina rye nishimwe haleluya bene data munkurikiye Yobu yahuye n'ibibazo bikomeye aho bivuga ko yabuze abana 10 abahungu 7 n'abakobwa 3 bapfira umunsi umwe amatungo ingamiya indogobe ibintu biragenda ngo hazimitsi zikubita kuri yo zihageze ngo zisanga afite ubukristo muri we icyambere cyamubayeho n'ukwimenya kwimenya yaravuze ngo naje mfite iki navukanye iki n'iki nazanye ku isi ngo ashishimura umwitero we ngo yicara mu ivu aravuga ngo ibi nibyo nari ntegereje umva kugira ngo ibyago bize ingorane zize intambara ziguhagurukire abantu bakwange ise kubaho iyo bigeragezo bigeze ku muntu abona kwisirangiye ariko umukristo nka Yobu haleluya yaravuze ngo navuye mu nda ya mama nambaye ubusa nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye Uwiteka niwe wabimpaye kandi niwe ubitwaye mu izina ry'Uwiteka nirishimwe ijambo rya kabiri ryamubayeho ngo inshuti ze zimaze kumva ibyamubayeho ngo zarahamagaranye zari inshuti 3 zirabwira ngo muze tujye kureba Yobu tumuganirize tumuhumurize turebe ibyamubayeho ngo zihageze zitungurwa nuko Yobu yahindutse ngo zari zizi ko ari ibintu byagiye zigeze zisanga nawe ubwe yarahindanye nta nzara kigira ariko hari igihe inzara zishira warishimaga ugakenera abagushima ngo Yobu inshuti ze zije ntabwo zamukoreye icyo akeneye ahubwo zamuteza amatwi ngo ziramureba ngo zimubona icyaha ziramubwira kugira ngo nta muntu wakoreye imana wahura n'uruva gusenya, nta muntu wakoreye imana wababara, warwara, wagumba, wakena, waterezwa cyamunara. Do iyo umuntu ahuye n'ibibazo hari ibintu batangira kumugereka hejuru ati nta muntu wakoreye imana, wabura umwana ntibishoboka, urugo rwananira ntibishoboka, utakwiga yo birashoboka. Ariko Yobu yavuze ijambo rikomeye mu gice cya 10:7, yavuze ngo hariho ibyiyitiro kwigitita la destifo, kwigitira aho cyatemwa ariko kizongera. Mbega amagambo akomeye, mbega amagambo y'umukirisitu mu bihe bikomeye, yaravuze ngo hariho ibyiringiro kwigitina aho cyatemwa ariko kizongera. Ndashimira Imana ko nubwo igiti cyatemwa ariko kizongera gishibuke, nubwo abantu babona ko cyarangiye ariko cyongera kigashibuka. Umuntu wariraga kongera gaseka, umuntu warabuze inzira kongera akayibona, umuntu warabuze uwamwumva bakamwumva, umuntu warabuze ubuhungira akabubona, umuntu warabuze ubu ibitwenge agaseka. Mwahitaga ngo kurira kwararira umuntu nijoro bari kugacya mu gitondo impundu zikara. Imana igikira kiranutse impundu, nimuhumure. Haleluya. Hariho ibyiringiro kw'igiti naho cyatemwa ariko kizongera kigashibuka. Hari igiti gitemwa mu miryango, umuntu akabura umuntu wamwumva, umuntu akabura uwo yabwira, umuntu akabura umuntu wamutega amatwi, umuntu akabura uwamusura, umuntu akabura uwamugeraho. Igiti kijya gitemwa bene data, ariko ndabahumuriza mbabwira ngo nimuhumure. Yatabaye Yobu, niyo mana tuvuga, niyo mana tuvuga, niyo mana tuvuga. Imana irakomeye, Imana irahambaye. Umukirisitu akwiye kumenya gusa ko ibihe byahindutse, ibihe byahindutse kandi bijya bihinduka. Wahekwaga akigenza bijya bihinduka, bijya bihinduka. Uwangagwa amata akifuza na muka, ariko mwijuru hari Imana. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Yaravuze ngo ni se w'imfubyi, ngo ni umugabo wapfakaze, ngo ahitaye kugusenga, ngo kuba atagira shinge na rugero, ngo kandi ngo ajye yumva abantu bose atarobanuye ku buto. Imana yakiriho kandi irakora, ifite imbaraga ntagereranywa. Imana ntiyigereranywa, Imana ntiyigereranywa. Reka mabwire ikindi kintu gikomeye, Imana ntiyishinjwa, Imana ntiyigishinjwa. Hari abantu basenga ngo ntacyo nayishinja, nta nicyo. Bibiliya ngo niyo yonyine ikimanza zitabera, ngo nirenganura abarengana, ngo niyo mugabo w'umunyembaraga, ngo ni intwari mu ntambara, ngo ni igishyitsi cya Dawidi. Yavuze ngo hariho ibyiringiro kw'igiti naho cyatemwa ariko kizongera gishibuke, kandi kizagira amashami meza. Boye bitonome. Hari ijambo yavuze, ijambo rya 3 yarivuze mu gice cya 19 ku murongo wa 25. Yaravuze ngo njye ubwanjye, haleluya, njye ubwanjye nta wundi muntu nzi neza ku mucunguzi wanjye ariho. Wari witangiriye itama, wumvaga ibintu byarangiye, wumvaga inzira zashize, wumvaga ugiye kumwara, wumvaga ugiye gukorwa n'isoni. Sano wikabakaba gusa, wibuke ko hari igihe wabarigeze uyibona, wibuke ko wayibonye mu mvura, wibuke ko wayibonye imiryango yagutaye, wayibonye babuze kugira, wayibonye babuze kumva, wayibonye isi yakubanye nto, wayibonye wihebye. Yaravuze ngo njye ubwanjye nzi ko umucunguzi wanjye ariho kandi amaherezo azahagarara ku isi. Mu Kirundi barwa ngo nzi ko umuhozi umporera ariho uzaduhorera. Reka mabwire, hari igihe umuntu arenganywa akabura umuhore, ariko dufite Imana. Yobu yaravuze ngo nzi ko umucunguzi wanjye arahari. Nubwo mutamureba, mushitani ntumubona, mubiri ntumubona, ibimwanye n'ibimu, ariko ndamwumva arahari. Ntabwo apfa, ntasaza, ntananirwa, ntaruha, ntajyana ngo hararuke. Nzi ko umucunguzi wanjye kandi amaherezo azahagarara ku isi. Aravuga ngo urwanye nirumara kubora, muzareba Imana yanjye ifite undi mubiri udashobora kuba. Imana ishimwe, umucunguzi arahari, udutabara arahari, udushumbusha arahari, udukiza arahari, uturenganura arahari. Umucunguzi ugutabara ntagucyurire, umucunguzi utagutega iminsi, umucunguzi utatujishura. Twari nyiririmbo ngo uti ngwino mwana wanjye, ni umucunguzi udacutsa. Isi iracutsa, umubyeyi acutsa umwana, ariko Imana twizera, Imana dukorera ntabwo igihe ducutsa. Umucunguzi arahari. Mama unteze amatwi, wa mugabo unteze amatwi, muntu wari wihebye unteze amatwi, hari ijambo rije ravuga ngo humura, umucunguzi wawe arahari. Ntajya sinzira, ntajya ryama, ntajya hunikira, ntajya burukwa bigenza, arahari. Umucunguzi arahari. Ijambo rya 4 nababwiye ni mu gice cya 42 ku murongo wa 1 n'uwa 2, ngo maze Yobu asubiza Uwiteka ati haleluya, nzi ko ushobora Imana bimwe mu bintu biyigise n'ugushobora byose ibyo abantu batashoboye datarabishoboye Imana ishobora byose Imana ishobora byose Yobu yari yakubititse Yobu yari yarenganye Yobu yari yababaye Yobu yari yasuzuguwe Yobu yari yataye agaciro n'umugore aramuhinduka inshuti ziramuhinduka hari iyo umubiri guhinduka umubiri ni imwe mu nshuti z'umuntu isi ni inshuti y'umuntu Satani agahinduka ariko Yobu asubiza amagambo tuvuze yaravuze mu ntacyo navuye mu ndaya mama nambaye ubusa uzasubira mu ndaya ntacyo nambaye jambo rya kabiri aravuze ngo hoya hariho ibyiringiro kwigiti naho cyatemwa ariko kizongera kigashika subiza Satani ubwire ibikurwanya ubwire ngo ni mucecece ni mutuze ni murekeraho aho mwampereye dayimoni we aho wasuriye nta utanteguje nzi ko umucunguzi wanjye kandi amaherezo agarara ku isi Imana ishimwe aravuga ngo jambo rya kane aravuga ngo nzi ko Imana ishobora byose reka mbabwire Imana twizeye Imana dukorera ishobora byose Imana twamenye ishobora byose ishyira kuzimu igakurayo ikura batindi ku cyabo ikicezanya n'ibikomangoma ikizi indwara zikagenda buheriheri irazura bari bapfuye bakongera bakabaho nimwongere mukomere nimwongere mugire ibyiringiro bantu mwamenye Imana bantu mwamenyanye n'Imana Imana ifite umwihariko hariho ibyiringiro ibyiringiro birahari imbaraga z'Imana ziracyahari gukomera kw'Imana kuracyahari amaherezo y'inzira ni mu nzu amaherezo abera bazatabarwa amaherezo abera bazakizwa amaherezo abera bazasubizwa kurira ntacyo bidutwaye amare naho igihe gito umwarimu w'igihe gito ariko umurengezi wacu arahari ngo nzi ko umucunguzi wanjye ariho kandi amaherezo azahagarara ku isi niba ari ikintu cyaguhangayikishije kibwira ngo gira vuba umucunguzi wanjye arahari niba ari ideni ribwira ngo nibanyishyuze vuba umucunguzi wanjye arahari niba ari uburwayi bubwira ngo umucunguzi wanjye arahari haleluya nubwo mbabaye ariko undengera undenganura usubiza umporefone tita umazamarira shikana mandola bw'icyo kibazo bw'izo ntambara bw'izo ngorane bw'iyo nzira kubanya uruzigo bw'uwo musozi uguhagaze imbere bw'ira ngo umucunguzi wanjye dusenga Imana iguha umugisha kandi Imana igutabarire muri iri jambo Imana iguhozamurira mu izina rya Yesu Mana Data wa twese uri mu ijuru ndagushimiye kuko ushobora byose mucunguzi Yobu yahamije mucunguzi Yobu yavuze mucunguzi Yobu yatangaje niwe dutangaje muri aya masaha kugira ngo buri muntu wese aho ari ubabaye wabuze uko bigenza yongera hamye ku mucunguzi ari urakoze kuherekeza iri jambo Imana tugize mu izina rya Kristo Yesu amen amen Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu amen oh haleluya Yesu Mana tuje imbere yawe tuje kuvuga imirimo yawe ukora